igice cya 10 kirabiranye yakomeje kuremba kubera ko nta mituweli yari afite byabaye ngombwa ko abaturage bateranya amafaranga yo kwishyura imbangukira gutabara ngo imugeze kwa muganga hagatari ko marita umugore wa Mirambi nawe yaje gufatwa na malaria kubera kutamenya ko bamanika inzitiramibu neza Ariko noneho naramukaje Ntagure mituweli Ngiye ndari uko ngano nzahita mutani igendere ni igende Christine Tebe neza unyitegereze Ufana kuko muri amaso yanjye ari uburyarya burimo Ikitaro byatu najya bitwaye. Iyo abantu bafite natire imeze gutya. Ntabwo nabyihererana na za nyapare no gutaruye. Apare zo kujya gutekana. Mbabarira. Agaho gatoya. Uzakufotora? Ako atahantu undi ibyo utayifotoreje. Waba uhombye. Waba ukoze amakosa. Ngaho kamfotore. Ngereka tuyifotoranye turi twembi. Ariko urahe ndagufotora iyawe wenyine. Icyo cyo nta kibazo ketse icyo udashaka. Uko bimeze. Kuvuga ni ugutaruka site dukora akazi twakira abarwayi benshi ariko uwo twakira uyu munsi we kagira inkuru ameze ate na sinzi aho nahera icya mbere yitwa kirabiranya nawe urumva iryo zina bitwaye iki se izina si irikujije ngo bitwaye iki uvuga uti izina ni ryo muntu gute se wo kirabiranya yere yaramaze umusozi wose abeshya abaturage ngarutsa amarozi malaria ndetse n'izindi ndwara umuntu yabayirwariye malaria akamwumvisha ko yayimurutsa ngarutsa malaria malaria ongeraho amarozi n'izindi ndwara ngumiwe nu noneho aha kandi shahe umurwayi aruka biri mu bituma rushaho kuremba ewowe ngarakabarutsa rero sha usikari cyabiranya koko none se w'indwara yaje kumugeraho gute Urya mu kinyarwanda uravuga ngo ruri yabandi rutakwibagihwe ubwo rero nawe malaria yaje kumugeraho aho kwihutira kwa muganga ahitamo gufata bya biti ngo arirutse indwara uko yirutse niko rushaho kuremba suwe baze ni ukuri iyo abaturage batagoboka inzogera iba yarirenze ahubwo se ntabarumbwi ubwo umuntu agira mituweli mituweli wayikulaye ahubwo uvuga uti na ambulance yamuzanye n'abaturage baturanye nabo bagombye kwisakasaka kugira ngo babone ubwishyu ngo ngwiki yewe we nese nkubwo nkamwe nk'abaganga uwo muntu muramuvura gute nta bwishyu afite okay yego nk'abaganga twakoze akazi kacu kugira ngo turengere ubuzima bwe buriya namara koroherwa azagurisha nk'agasambu kugira ngo gahene kugira ngo abone ubwishyu kandi nawe buriya zicuza kuba atarafite mituweli cyo kuzi buriya mituweli ni ingenzi ariko hagati aho ngo twambwiye ibyarwaye bawe unyibagize aferi yanjye ahantu igeze uragira ngo arama kabizu gusa reka nta bya bindi urabimpa kuko nakuzaniye amakuru ashyushye kagira inkuru umva tutazashaka gusa okay reka nkwereke Isi cya mbere? Wow! Uri umuntu w'umugabo. Ubaga ngongera kandi kabizu. Noneho andi makuru. Uziko Serge nta mahoro afite. Kuva yamenya ko boss wa Christine amutereta. Ye. Zekeraho. Aya rampagije ngo amutereta azamfasha kugera ku cyo nshaka aho gukora muri weekend witayarije njye kukugura kuko uri umuntu w'umugabo ndumiwe kugenda Thank you.
Ese bere dia usira usa kuwa nuta basuje. Niwe kareke. Nako ne nakubonye. Uraho. Neza. Yego. Yewe ntabwo ntabwo. Ubwo nawe icyo nafata n'icyo nareka. Ntumbwire se ko kirebiranya yakomeje kuremba. Oya rwose nta kibazo. Kuva yagira mu buko yabaganga. Ntacyo kibaye. Uretse gusa ikibazo kimito agomba kumutera muri serum. Ubu ngubu nicyo kinkomereye. Ureba se ibyo nakubwiraga by'akamaro ka mitiwere. Aha niho mitiwere igaragariza akamaro kayo. Ikakugoboka mu bibazo nk'ibyo. Kubivuga zo batari babishyuza ibita. Ndeka ndeka wa mubyeyi. Cyakora umuntu yitabaza icyafite. Suko se. Ubu reba ndimo kujya kureba ko nabona umuntu utugura kuri yasambi yacu yo mu kabande. Ngo ndebe ko nabona amafaranga yo kugura ibyo byose badusaba. Ibigomba kubyishyura. Kirabiranya no gutumva kwe. Abantu ugira ikibazo uriya muri manyu ntushobora kubura umuntu ugura. Ahubwo nanjye ndajyamo da. Urumva? Ahubwo se muramusigaranye hehe. Kandi hose mwagiye muharya isorongo. Nirwa narindiriye nyine. Ariko noneho naramukakize. Ntagure mituweli. Ngiye daruko nganuko. Nzahita mutani igendere ni igende. Ugira ngo se hari wabikurenganyiriza. Nta wabikurenganyiriza rwose. Naho ubundi ntibire gushaka undi muguzi rwose. Ndahari. Urumva? Ndahari pe. Ngiye guhamagara wa mukobwa wanjye Kristina nyoreze dufaranga asigaye makugurire rwose nta kibazo. Ndahagura pe nta kibazo. Uragira ngo se ntumvunye amaguru. Ngaho reka nkureke ngende. Ngiye kureba ko nabone njyamo yo kugemerera kirabiranye. Ubwo urebe uza kumbwira. Waho umura rwose byose nzabirangiza. Ngaho urabaho. Ngaho usigara amahoro. Karibu. Chao. Kuria. Karibu. Nasa neza. Ah, sikyane nkawe. Bitese. Mtsa. Makuri mitse. Chao. Tura nawe se. Ngenda. Asa neza ukubona ariko. Merci. Twashyize iki? Cyaba gihari cyose nacyo. Ariko biramutse biri fanta byamfasha. Iyihe? Coca. Do it again. Seri kungira kundeba gusa utanambwira n'amakuru y'iwacu kandi ari wuvuye. Sugira ngo kukureba nabirambirwa. Keretse nkwantuza mu gihugu cyanjye nawe gusa. Ubwo si icyo gihugu cyawe. Nyamara ubishatse cyabaho. Ariko se koko seri. Kumva. Ibyo umbwira biba bikurimo cyangwa ni bya bindi byo ngo bikigiye bashaka kwiryohereza gusa. Christine. Tebe neza unyitegereze. Ubona koko muri aya maso yanjye ari uburyarya burimo. Ubaze ikindi. Ndakumva. Witeguye guhangana na boss wanjye mbona yarangize nimero ya kabiri muri entreprise ye. Cyambere nzamutsindisha n'isengesho. Koko kuba afite umugore ubwabyo. Imana izahita inyumva kuko ari yemeye plus. Aho turi kumwe. Icyakabiri kandi uri umukobwa uhesha agaciro. Utashukishwa amafaranga n'imyanya y'ikirenga mu kazi. Ibyo birahagije mu mwegukana. Seri mbonye ko utazi kuvura gusa. Niba koko ibyo uvuga ari kumbona. Nanjye reka nkuruhure umutima mubwire ngo yego mukunze. Shimwa Mana yatumye menyana na Kristina none akaba mbwiye ngo yego.
Begango biraba byiza bikananyura umutima. Kristi aguruka ngo hose. Naramutse. Tubafashe iki? Nifuzaga kubonana na boss wawe. None se mufitanye randevu? Nta randevu mfite, ariko mufite ubutumwa bwihutirwa kandi ngomba kumuha. None se ntiwabusiga tukaza kumuha? Ni ubutumwa ngomba kumushyikiriza jyewe ubwanjye kuko buri personnel. Nuko rero ntibishoboka, uzabanza telefone umusaba kubonana nawe. Nabikwemerera azatubwira tuguhe karibu. Icyo nzi icyo, ndava hano mubonye. Ngiye kwicara hano mutegereze. Marita, ariko ibi nikira niko mari. Nza kwitaberega. Ubwo wasindagiye koko ukajya kuzana ubwatsi bw'inka. Kureba nange mvuye kuvoma. Ukora baneze imbaraga zanjye ari zo kujya kwikorera ubwatsi bw'inka. Ubu se koko uragira ngo nzicame ibice bingahe? None se unterinda nunda atarageje uru. Uze n'ukuntu inda zijya zingwa nabi koko. He? Ubu ntago wari uzi ko imirimo y'urugo izagera aho ngaho kabure wa wireba wenyine. Ahubwo nta n'ibijumba bihari kandi nibyo turi burya saa sita. Abese gaho hatagira n'ukumva kuko nawe ntago wari ubyanze. Ubwo rero wibagije yuko uyintera waraje wasomye ku gacupa nakubwira ukantera utwatsi. Eh? Kandi nkubwira ko nshobora gusama. Girengere rero nubwo nanjye ntorohewe. Yo, ndabyibutse koko nari nkurengagije. Ariko se koko ubimirimo y'umuru rugo koko ubu nzayivamo ngenyine mbishobore. Merambe naruha naruha. Kwa ubwo se twagize imana umujyanama w'ubuzima akamba hafi. Hakangira inama yo kujya kwa muganga hakiri kare. Bakantabarira hafi malariya itarambamo nyinshi. Bakamvura neza. Eh? Ubu iyo nkomerezwa nkajya mu bitaro. Ubu wari kundwaza ute n'uru rubyaro n'imirimo yo muri uru rugo koko. Ceceka bivuga bitavaho biba. Ubu ngubu nzajya ndyama maze kureba ko abana bamanuye inzitiramibu neza bakayicengeza mu buriri uko bikwiye. Sinshaka kuzongera gusiragira kwa muganga mvuza malariya. Si ibyo kwa muganga se batubwiraga ngo kubyara utaruhuka bidendeza urugo, ngira ngo nawe urabyiboneye. Cyo nzi cyo nakoze amakosa. Ubutaha nzitwararika maze tujye no muri gahunda yo kuboneza urubyaro. Reka tuve muri ayo njye kugukurira ibijumba nawe usigare ubitetse. Mbone kujya gushaka ubwatsi bw'ayo matungo.